Ndi Papa Sava. Iyo mahoro yanjye, mugisha wanjye, nabonye urukundo ruzarunsanga ayibam. Manu, wabuze iki? Cyari kiraje. Nabonye urukundo ruzarunsa ngayibambewe, mahoro yanjye ari mwiza wanjye. Nabonye urukundo ruzarusanga, mahoro yanjye ayibambewe, bambewe munezero, mahoro yanjye ndakuririmba yo. Indirimbo ndashaka kuyikora ntigere. Ntabwo mabuja azagaruka se, ko iyo ndirimbo numva arimo akantu k'agahinda? Urukundo ruzarunsanga. Eee, nabivumbuye. Ayibambewe, mahoro yanjye, oh, ah, oya. Iyo nyirayo nayo namamenya, iyo ni iya sasa. Urumva nabonye urukundo ruza we mahoro yanjye. Narakubwiye na ku gatwe kameze nk'ibuye ritega urugi, umunsi umwe nzagasatura. Ushyizemo utuyiko tungahe? Nari nabanje gushyiramo tutanu, akashyizemo n'aka gatandatu. Ese sha, ntabwo bakubwiye ko nshobora kurwara indwara yo kunyaragura koko y'igisukari? Ntawe se? Nk'ubu ushyizemo utuyiko dutanu buje kunyica. Kose. Ufite nde bosi? Siporo ukora, imirimo yose ukora, wowe ufite ikibazo cy'isukari? Genda ukinywe cyangwa ukimene, hanyuma uze unshyirire Unshyiremo tubiri. Ihute. Ubu uzi ko ubundi umuntu twari twaravanye ku isukari ari mabuja, kubera uriya mubyibuho, none nawe. Ubwo se? Mubwiye ngo iki? Tubiri, umbwiye tubiri. Papa Sava. Papa Sava. Wiriwe ariko. Ubaye iki se? Ya mwana we. Papa Sava. Si unkunda. Eh? Si unkunda, Papa Sava. Ndagusabye. Ndakwinginze umbabarire. Hari abantu bagiye kuza ahangaha, bagiye kwinjira hano. Ikintu cyose bazajya bakubaza ujye wikiriza uvuge yego. Umbabarire, ntugire oya. Manu, uva aho ngaho, ugenda. Cyose yego. Genda mwana. Nibaza bakavuga ngo uri uwa fake se, yego. Oya Manu, ugenda. Papa Sava nahigenda, yego. Papa Sava, ndakwinginze. Papa Sava wakubise umuntu, Ibintu yego. byose mbyite Ibintu yego. byose, umbabarire, ibindi byose ndabigusobanurira nibamara kugenda. Umbaze icyo ushaka Uretse cyose, n'akambere. ndakikubwira. N'akambere. Sibyo? Ariko ako kantu ntukemere rwose. Ikintu cyose bari bukubaze. Oya. Genda mwana, genda mwana. Njye mbona ngo icyo bambaza. Ikintu cyose bari buvuge. Niko wari uzi ko tutakubona sha. Ugiye? Kanicara hano, cara aho ngaho. Aha ngaha wongeye ni kwanditse. Ni karibu. Ni karibu. Ni karibu muri Isanga. Uyu rero Dukorera hano ni ibituzanye twigendere, ntabwo tuje gutinda hano. Hano ni iwanjye, uyu ni umugabo wanjye. Ntabwo aribyo byatugenzaga ariko. Tugire vuba shawe, turebe uko nguko ari. Ukuntu yisegera nkaho nta kintu azi, ariko ukuntu murasetsa koko. Ese wigiye kwiruka kuri? Okay. Muraho? Muri aho. Amakuru? Amakuru ni meza. Hano ni iwanjye na madamu. Nari mutumye ku isoko, hari ikibazo cyaba gihari? Uyu ikibazo ariko Arakizi. tugifitanye nabo yarakizi kandi wowe. Mubaze wumve ko atakubwira. Ese ko abivuga yongorera? Ugiye kubivuga ngora kandi nabivuga cyane. Ese nimumbwiye ngo nyine nyimubwire? Amakuru se? Mumeze? Amakuru, patron? Amakuru ni meza. Madamu, amakuru? Ni meza. Mugeze hano mugomba gutuza. Tuza mugatekana, amahoro n'ibisanzwe. Ntabwo Nta reka kibazo. tuhatinda. Ntabwo tuhatinda, ahubwo tubwire uko bimeze twebwe twigendera. Ahubwo se utubakiriza iki? Twakiriza iki? Mo hari wine, hari fanta, hari amazi, hari jus, hari icyayi. Hari icyayi kituzanye. Oya, ibyo nta Reka kibazo, kirakemuka, ariko ntimukagere mu nzu. Kirakemuka, ntimugire ikibazo, biraza. Niba hari icyizere Mwebwe mufata iki? Niba hari icyizere. Hano se Hano siko mwageze iwanjye. Wowe ufata iki? Akawine? Nta kibazo. Okay, mwebwe? Ngiye ni fanta. Iyihe? Iyo ari yo yose ikonje byaba ari sawa. Hano se ni iki kihabura? Nta kibazo. Wine akariso sweet cyangwa ibonetse yose? Okay. Ese mugabo- Bo fanta tubahe ikonje, ishyushye? Ikonje. Iyihe? Citron cyangwa Sprite, Coca? Citron. Okay. Buriya wirukankaga. Bwaducika cyangwa uje guhungira ku mugabo wawe, uzi ko biri burangire. Umugabo wanjye, mumbabarire, mwe mumbabarire, ndabinginze. Iki si wowe biteye, si udukwebye none wumvaga udukwebye biri burangirire ari. Ikibazo cyanyu kirakemuka ahangaha. Waje Iyo kutureba ushaka udukeneye. kudukemuka ntabwo wari kwirukanka ngo Ahangaha dusige. ni mu rugo iwanjye. Sibyo, sibyo? Umugabo wanjye ngo uriya mwamubonye, ntimugire ikibazo, ibibazo byanyu byose birakemuka. Kuki noneho None waduhunga? se uba wirukanka ubwo tugutwara iki? Ah, kari sweet hari hasigayemo gake kereka. Reka nguhaye isanzwe. Bihari, nta kibazo. Iyi nta kibazo cyangwa nzane indi? Ibyo ushaka. Okay. Iyi rero tuyishyire Chéri. ku ruhande. Ariko wazana nkagufasha nanjye nkabafungurira. Bafungure, noneho ngenza neza. Urwo rufunguzo narwo ruracangana. Ushobora kuba ari ubwa mbere n'ubwa nyuma umuntu agufashije kabisa. Gusa Imana wakwihangana. Igeze nk'uko Oya, twakongera se. turihangana nyine kuko yabyemeye nyine, niba mwemeye ko mubidukorera. Nta kibazo tuzagira none ntabwo bari kumubwira. Bon. Bon appétit. Muryoherwe. Merci. Cyangwa tuguhe ikirahure? Oya, nta kibazo, ntacyo. Uzi ko muri Kongo Chéri, ntugire ikibazo. Muri Kongo ntushaka kugira. Uduheze. Uyu ni umugabo wanjye, uyu ni Aho umugabo yaba wanjye. ibyo twabyumvishe ko aravuga ngo sibyo, ako tubwire ko dukemurira ikibazo cyangwa tubimubwire nawe yumva. Oya, uyu ako nawe mire kweri, nawe umugore mugenzi Ushaka wanjye. baba bashaka kuturishiriza ubwenge. Ya, Mede, umuntu aba yaragufashije umukeneye, sibyo? Ako se njyewe Umaze nababwiye amezi angahe utwihisha? Amezi 2. Reka mbabaze, nababwiye ko ikibazo cyanyu kiri bukemuke. Hari ikindi kibazo dufitanye? Nyine kuba Muri gikemura aha nta Ko n'umugabo kibazo. wakimenya nyine cyangwa duceceke. Umugabo wanjye iki kibazo nonaha mwe muretse, njye mfite ukuntu ndi bubimubwire, ndamujyana ku ruhande mbimusobanurire, ariko ikibazo cyanyu kigomba gukemuka. Mbese Ntugire byari ikibazo. ngombwa yuko tubona ukiruka? Ako se Amezi 2 umuntu yirirwa aguhamagara. Njyewe se nirutse ari mwebwe munga? None Uretse ko ikintu tumaze cyagenezeho, amezi 2 uba tuguhamagara. wibagiwe ko ari nibyo. Oya, aba yibagiwe ko atari naye. Ni mwe. Akarindira umuntu. Ese wowe uceceka. Karibu. Muryoherwe. Twebwe umuntu wageze iwacu ahangaha mu rugo rwacu arasusuruka, Dusangire, arishima, fata aho dusangire. araseka. Fata aho dusangire. Hano turatarama bigatinda. Okay. Ndabona inshuti. Bafite ukuntu ari inshuti. Uyu we udukorera, none se chéri wamuvugishije? Ese ubundi nimba guhamagara nimba byaranze yambwiye akamufasha. Oya, nta kibazo. Yarambwiye ngo muri inshuti, avuga ati mbacurangire kugira ngo mube Akubwiye ko aricyo yahungaga aduhunga. Oya, mbacurangire kugira ngo munezerwe. Uri umuririmbyi se? Eee, jyewe. Niko musanzwe mwakira abantu? Tubaha icyo kunywa, icyo kurya, umuziki. Abashyitsi bacu turabacurangira, turabaririmbira. Umugabo wanjye azi kuririmba cyane. Nta kibazo. Okay. We pfa kuba ikituzanye hano tuva hano gikemutse. Oya. Dushaka kuzongera kwirukanka inyuma. Nabonye urukundo muri wowe, nabonye urukundo muri wowe, unyicaye uruhande bambewe. Ubwo ni wowe nawe turi kubwirana. Wowe wakumvise? Twizeye kudatwishyuza. Oya. Mede ataza kuyobora nawe. Erega twebwe hano Wagira ngo nakuyemo ubwo nyine ngo byahwaniyemo. Nabonye urukundo muri wowe. Nabonye wowe umunezero ibabiri. Urumva bitarimo se? Sawa cyane. Iyo mushaka n'izindi zinyaruka zamo ubu. Uko umuntu aba azanywe n'ibibazo nawe ku kazi ke ni sawa cyane. Imfura y'iwacu twabonanye bikomeye, rwango rwari kurukuza umwanya umbera urukundo. Birimo. Tubivuge, tubibwire bose urwo nkukunda ntirugira umupaka yo. Oya, nanone ni wowe mahoro, uri umunezero, ni wowe byishimo byanjye. Izi ni zo mutishyura. Izindi zazaho nyuma mwazishyura kwa. Oya, izindi buzihoreye. Ariko ntabwo mwasomaho, ntabwo ndabona mutisanzuye. Oya, turi kunywa Mwisanzuye. n'ubundi. Musomeho nta kibazo. Musomeho nta Ni kibazo. wowe kudasomaho kandi ubona icupa Tunabushyiremo ryuzuye. n'akandi tubongereremo, tuzane n'irindi. Ntabwo twaje hano guhaga reka. Ariko mugasoma neza, Oya, muradusuzuguye. Twasomye nyine ni Mwongere. Ata niba igeze hano. Ongera da, ongera. Oya, uretse. Turoreba. Ndaza kuba nsoma. Cyangwa na yaze tuvuganire hanze. Oya, turavugana rega, ntimugire ikibazo. Yavuze ko abanza kuvugana n'umugabo we. Turavugana. Ndabanza mvugane n'umugabo wanjye, hanyuma nyine tuze. Muravugana ariko turi hano cyangwa? Ese ubundi niwe uraza kubidukorera cyangwa umugabo wabikora? Oya, ntimugire ikibazo rwose Mire, ntimugire ikibazo, ikibazo cyanyu kirakemuka. Ahubwo mwebwe icyo ngende kugira ngo tubanze nyine dusangire, twiyakire, hanyuma ibindi byo birakemuka, biraza gukemuka rwose, ntimugire ikibazo. Ahubwo hano tugira ibyo kurya bitandukanye, muratubwira icyo mwafata, Hanyuma tubisibyo. Tugira gigot de chèvre, tugira icyitwa chicken king, tugira zingalon, tugira Mercedes Benz. Mercedes Benz? Benz. Okay. Benz, ariko twe twongeraho na Mercedes. Tugira mushito mushikaki, tugira mbese tugira spécialité zihariye hano. Hari amafi, hari inkoko, ibyo ni byo uba usanga benshi bazi, ariko ibyo mwatubwira byose Mwatubwira tukabaha, nta kibazo, sibyo? Nimugera hano ntimwigore, tubahe ifi. Njyewe Ifi urabasha? Icyo waduha cyose Nawe kitari ifi urabasha? Mercedes. Pfa kuba atari Mercedes kabisa. Itari Mercedes. Tubahe accompagnement yihe? Igihari cyose nta kibazo. Ibirayi, ibitoki, agafiriti? Ibihari nta kibazo. Ikiboneka aricyo tubaha. Ikiboneka nta kibazo. Okay. Okay. Nababwiye ngo umugabo wanjye ni umwana mwiza cyane, umva akunda abantu, arasetsa, araganira, azi kwakira abashyitsi, araririmba, mbese. Ibyo rero nta kintu bitumariye, icy'ingenzi ni uko udukoreye ibyacu nubwo Kandi mbona muri rega n'ikibazo mufite, kutujijisha. oya, ikibazo mufite cyo kirakemuka, ntabwo ngiye ndi kubajijisha rega. Ubuse murabona runo rugo rubuze iki? Nturi kutujijisha. Uru rugo se murabona rubuze iki? Murabona rusaba umunyu Ese ni n'amahumuriro? gute umuntu yakwizera uri kumubona ukirukanka? Turaguhamagara ntutwitabe, twakwandikira ukatwihorera. Njye se nirukanse munga mwebwe? Yego Mana yanjye, njye nayo Uri mfite muri siporo. Wahunga. Nayo mfite Wirukanse ndaguhamagara wanga kuyifata nkureba. Ese wowe waba wiruka ngo witaba telefone? Uzi ko Wirukanse ukabona iki se? Hano nari mfite ibintu yaramamagaye mbwa ko ashaka byihutirwa. Kuki wayirebaga ntuyitabe noneho? Nari ndi kwiruka, kandi ubivuze ko nari ndi kwiruka. Izo do izi. Ntabwo uri buduheze rero, Izi. ntabwo uri Kandi buduheze. ubivuze ko nari Zibone zuzuye. Umva nkubwire Mire, mbabarira, nababwiye ko ikibazo cyanyu gikemuka, kandi iki kiganiro tube tunakiretse. Reka tubanze turye, tubanze tunywe, ibibazo Ariko byanyu cyakemuka biragenda bikemutse. kitakemuka, ujye umenya ko niba ugujije umuntu amafaranga, Yego, ndabizi. ntabwo aba yaguhaye kubera ko afite ibya Nararangaye, mirenge. mumbabarire. Hano ntabwo bakuza Nararangaye. kwirukanka inyuma ngo Nararangaye, neza. naratinze gusa, si uko nayabuze. 2 miliyoni muri iki gihe. Oya, ntabwo nayabuze, ahubwo ni uko nyine hajemo akantu ko kurangara, nta kindi. Oya, hajemo akantu k'ubwambuzi, Ubwo se kavuge neza. Ah, Amezi n'akantu 2 se k'agasuzuguro, kandi umuntu n'agasuzuguro arangara amezi ariko. 2. Oya, nta gasuzuguro Mire. Karimo ako ni Wiganira gute nabi. umuntu akwandikira Oya. akaguhamagara ukamwihorera? Maze iminsi ndi busy rega, hari n'igihe Umunsi washaka Ubwo amezi 2. Hari n'igihe nagiye ahantu marayo I mean, marayo icyumweru telefone yanjye nta connection itariho. Niyo mpamvu mushobora kuba mwarashatse mukambura. Nyine Ubundi rwose icyo ndimo ntabwo ndavuga nabambura ngewe, rwose. iyo ugujije umuntu ukavuga uti nzakwishyura igihe iki n'iki, aya mafaranga waguhaye ntabwo ari uko aba afite ibya mirenge, Ariko se Denis, ahubwo ni uko aba akuyafite uru rugo umutima urabona nyine. rusaba umunyu n'umuriro? Sha, ibyo ngibyo mufite ni Hano hari ibibazo. hari ikibazo cy'amafaranga ari ahangaha, kiri ahangaha. Mwebwe turabishyura, ntimugire ikibazo, sibyo? Ntimugire impungenge. Ibi ngibi nta n'ibyo turi buryeho. Gusa umuntu kwambura amezi 2 yanagushyiriramo ihene. Cyokoza kurya ayanyu ntibarya harya bavuga ngo barya uwiziritse, arya uwiziritse. Rega natwe aba yatuvunnye. Haze ko urimo urashaka kuducyurira amezi 2 Wowe urumva ari niba makeya. wowe umuntu aguhaye amafaranga, ibibazo umuntu aguhaye miliyoni 2, umubwiye ko ufite ikibazo, hari icyo natwe twasubitse kugira ngo ukemure icyawe, bivuga rero ko kurya yacu aribyo Mumbabarire, umugabo wanjye Amafaranga yacu aba ari ayacu. ye kubona ko Aba yatuvunnye. ye kubona ko njyewe nashatse ko kubangura. Mbese ubundi ninde ubidukorera? Ni wowe ubidukorera cyangwa niwe ubidukorera? Kugira ngo atabibona wiyeranje. Se kamaze mbabaza, uru rugo ni urw'umugore n'umugabo. Kugira ngo icyo kintu kibaho, murabanza mukabiganira. Ndabimuganiriza, ndamushyira ku ruhande bimuganirize. Twayahaye wowe, twayahaye wowe. Nyine niwe mwayahaye njye, wayasinyiye, ariko sibyo? nyine njyewe umugabo wanjye tuba tubiganire, mbimubwire, hanyuma amafaranga Ubimuganirize arahari. nyine abyemera, Njyewe avuga ati ahubwo mwebwe ndabibakorera, mukomeza no gutuma biba na birebire, Okay. mutaza gutuma bishobora no kurangira agize ngo harimo ibindi bibazo mfitanye namwe. Okay. Mwebwe mubigenze gakeya. Ntabwo twongera kubivuga, ariko Mwongeye abitwemerere nyine kubivugaho, kaza mumbabarire, kubikora, mwongeye sibyo? kubivuga hari aha ngaha rwose. Abitwemerere Ndabasabye. kaza kubikora. Ko ndabanza mujyane ku ruhande, ngenda bizi. Ndabanza mujyane ku ruhande, mbimubwire, mubwire ukuntu byagenze, situation yose ukuntu imeze, hanyuma amafaranga yanyu tuyabahereze. Icya mbere ni uko tuyabona, chérie. Icya mbere nyine ni uko muyabona. Yeah. Ese sinabyumvise? Ariko umunsi umenye ko ntabwo uri buncike. None ibyo wigize byose unyikaragaho, ntabwo uri Hey, akira. Ufite ikihe kibazo? Ikihe kibazo se? Amafaranga Murayakaraba. Oh, tukambaye nkamsha. Oya, banza ukababya abashyitsi manone. Arya. Abashyitsi. Uyu yitwa Manu rero, ni umukozi wacu, atanga serivisi neza cyane, azi gutanga serivisi nziza, akarabya abashyitsi neza. Huh? Mu gikoni aba ahagaze neza. Kuki? Kino dede. Manu, karabya abashyitsi, ubundi uzane iyo komande. Okay. Urakoze, Manu. Wowe ntabwo ukaraba. Ariko ntacyo, kamaze kakarabe. Ukarabye nawe twakisangiza ku muntu utwambuye. Iki noneho koko? No. Siko nshobora kukwirukana cyangwa nkagukata. Aya mazi uzanye, ko nzi ko wajyaga ugira amazi ashyushye, byagenze bite? Ibintu ntuzabyongere kabisa. Welcome. Ntuzongere, Manu, uzajya uzana amazi ashyushye, abakiriya ujye bakarabya amazi ashyushye ikindi gihe. Ibi se nabyo mbi Ibiki? byo bituvana. Oya, ibi byihorere, ibi wabwire wabishyira hano munsi, nta kibazo. Ahubwo zana serviette twe nyine twihanagure intoki. Ariko izi mbuto zo ushatse wanazitwara da, nta kibazo. Manu, urebe ibyo bintu byose ubishyire ku murongo, ubwire n'ahatungi ntihagire ikibazo kivuka mu gikoni. Igize imbuto ntabwo bafataho. Oya, imbuto ntabwo bafata. Okay, nimurebe kuri iyi feri. Ntimugabashe. Aka ni aka agomba kwifashisha. Ntabwo dusangira mwebwe se? Ntabwo dusangira mwebwe? Ntiwakarabye? Iyi ni akarabyo. Kereka njyewe kubera ko mba niriwe hano mu rugo nka nyiri moteri, urumva mba nafashe byinshi. Mwisanzure, imihore muyitapfune, nta kibazo. Okay. Karibu ku meza, Mirenge Deni. Banza urye, banza urye. Manu, genda, ndabyo, genda vuba vuba ngaho imbere y'abakiriya. Mbitware arya, ariko mwari. Imbere y'abakiriya, kandi nakubwiye ngo nzakwirukana. Ni ubwa kangahe mbikubwiye ko uyu munsi? Ni ubwa kabiri, mabuja. Genda kwirukana. Ntabwo byongera pe. Maze kugira Ntabwo maze byongera kubyimba, rwose, maze mabuja. kurengera kabisa. Banza, banza urye, banza utubimburire, banza urye. Bon appétit, Mire, muryoherwe. Icyokezo cya hano se ntabwo mubizi ko ari icya mbere cyo kwa aha ngaha kabisa abantu? Ariko ibi ni hano ni ibintu bizwi. Icyerekezo cya hano aba ari international. Ntimugire ngo si ukutabizera, ni umuco. Oya, kuki mutatwizera se? Ahubwo iyo umuntu mumaze iminsi mufitanye ibibazo nyine, uba ugomba gukemanga. Aha se turaroga? Mbese bashinja ko iyo umuntu mumaze iminsi Ko nshuti. murebana nabi. Oya, mutapfune mukabyara, hari ikindi se? Ibi ngibi bamaze nkurikirana umukozi. Manini iryo ashaka, tumaze iminsi dufitanye ibibazo. Aka gafanta kawe ntikajye kure yawe. Muryoherwe, Deni, muryoherwe, Mire. Ubundi mwamfura mwe, hano hari urogo, ariko imeze ite? Mwumvishe ifi imeze ite? Ifi ni sawa kabisa. Mire, ifi imeze ite? Ni wowe wayokeje? Sawa, nta kibazo. Ni wowe wayokeje? Oya, mfite abakozi batandukanye, ariko nanjye iyo mbishatse ndabafasha pe. Aka kaboko ni sawa kabisa. Chérie, rero aba bantu ni abashyitsi bacu. Ikintu cyose bakubwira cyangwa se bagusaba ucyemere rwose, ni abantu bacu cyane, ni umuryango, ni famille. Numvise. Ahubwo ukivuga kuri ibyo. Nashaka kumenya nyine urabidukorera cyangwa ni Chéri arabibakorera, chéri si ubibakorera. Iki se Wamubwiye yabyemeye. Wabyemeye? Wabyemeye? Iki se nabakorera? Byose urabikora. Okay. Cyane kabisa. Sasa. No, nta kibazo. Sibyo chéri wanjye? Bitakunega sha. Ndabibakorera rwose. Ntibagire impungenge, ntibagire impungenge. Reba hatunge ahubwo hariya Nibyo koma nayo igomba kujya hakurya iriya, urebe ko bimeze nabo abantu bagomba kuzana amafi. Umva, ikibazo cyose mugira mumubaze, ntimugire impungenge, byose Oya, arabikora. wemeye kabidukorera. Arabikurikira, oya, ntimugire impungenge. Rega urugo ni urw'umugisha, ruragenda. Ariko mwavanze umutungo? Ego mana ka. Ubwo Nta kibazo. Nari gusezerana ivanguramutungo cyangwa ivangamutungo ntuza muhahano. Reka reka, kirazira. Wafata umugore mwiza nk'uri ukavuga uti njya gusezerana ivanguramutungo cyangwa ivangamutungo muhahano. Aho nawe waba utaniye n'amafeni. Urebe ubwiza Mubasha gusa. n'ibirayi. Ubwiza uko buba bwinshi n'icyizere kiba cyinshi. Avuga uti reka tuvange, naramuka mpemukiye n'ubundi nzahwere. Muyahindukiza, ntimukarye imitwe muri abatwara. Hindukiza. Gutyo badogo wampaye. Ariko uzi ko hari igihe kigera umwana w'Imana agiye gukubita nk'ibi bintu mu nyanja, ibiti kuki itaduhaye amafi ngo agire amaguru tujye tuyorora, agenda arisha imisozi yose? Agenda Yakubita atembera. inyanja no mu biyuzi, mu biyaga. Unayororere hafi aho uyabona rwose, igakura ureba. Ariko ikibazo nayo ifi ifite amaguru. Hatunge, Hatunge, enda hano. Gashyushye. Uwuha wowe. Ego, uyu mukobwa ara Jya bubeba, burya ngo imbeba ifite ibanga. Iraza ikajya ikurya igitsi cyose kigashyiraho, kumbe wigira irya ukumva byahoze. Ariko iba ifite ndi Byaranje ubumve nawe. Iba ifite impuhwe. Ba bantu b'amafi ba hakurya iriya za Jabana bati iki? Bariya bari baduhaye reservation cyangwa baravuga bo ibyo byose bamaze kumbwira ko nka nyuma y'isaha baraba bahageze. Kwakanya vuba rero. Ahubwo ikibazo dufite, seriviyete dufite nkeya. Zihamagaze. Akira. Hanyuma murakoze patron. N'amasitro ni makeya. Amasitro. Ndavuga Murebe indimu. muri firigo. Ah, ni indimu. Ni arimo muri firigo. Ah, okay, sawa rwose. Manudi ku cyaba atabikurikirana, ibyo ni ibintu mba nitayeho kuva kare. Niko uragira uti Imana iyo iha ifi amaguru, ibaze nawe uhuye n'ifi iri kugenda. Oya, tukaba tuyikubita ikiziriko tukayiragira. Ko yabi wanakiruka aho kumuhuye. Reba ifi bayiragiye. Ukuntu iba igenda yasamye se. None se abantu benshi ntabwo bazi ko baleine ari ifi? Ni iki se? Kandi ari inyamabere. Baleine. Ni inyamabere ironsa, burya si ifi, ni inyamabere iba mu nyanja. Nese ibinyamabere ntabwo babirya? Oya, ahubwo abantu benshi bazi ko ibiba mu nyanja byose ari ibyenyanja, ari amafi. Buriya ironsa. Amphibie. Harya izi bazibara muri amphibie, ni muri iki? Igiye gutuma ntekereza nanone. Nta mfubyi yanjye. Cyangwa turajya Tekereza cyane. Ugiye gutuma Nuko ntekereza. mutiki. Rero aho tubashaka kumenya. Tutiki. Murabidukorera kuri telefone cyangwa muraduha cash? Cash. Zigenda ziteze. Ariko uzabumve. Sibyara kurya no kunywa se? None se ni ibiki Madederi ava ahangaha uvuga ngo urabidukorera Ese wari byose? kwemera ibiki? Wemeraga ibiki? Ko murya mukarangiza. Tujya tukarangiza. Kandi twe turimo turarya. Wari wemeye kudutamika. Madederi avuye aha arakubwira ngo byose ubibakore, ibyo bakubwira byose ubikore, urikiriza. Wumvaga ari ukudutamika cyangwa iki? Kurya Kurya twaryaga. mukarangiza, nkabakarabya, nkabaherekeza mugataha, hari ikindi kibazo dufitanye se? Yavuze ngo uradukorera ibyo tukubwiye byose, nawe uti ntacyo nabakorera. Ibyo mubwiye. Ese kigende kigenge wanyu. Hamagara umugore wawe aze hano rero. Nikize mushaka. Amafaranga yacu. Ayahe? 2 miliyoni. Rero turashaka kumenya uraziduha cash cyangwa kuri telefone. 2 miliyoni. Mubereho Kwigira nkaho n'amadederi. ugira umugore wawe atarara hano mu kanya gusobanurira. Reka, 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 reka. Ndetse yakongoreraga ibiri. Yambwira ngo mbakire, ngo abantu ni abanjye, ngo bahe ngo akawine, ngo bahe agafanta, ngo icyo kotsa ngo kibahe, turavugana nyuma. Ni ukuvuga ngo ntabwo yaduha nyine. Ikize ndabaza amafaranga ajyara amafaranga. Muhamagare umugore wawe aze hano. 2 miliyoni se zinini? Nyine zigenda muhamagare. Muhamagare. Twebwe twaramugurije amafaranga. 2 miliyoni. Dufite n'inyandiko twarandikiranye, ariko nk'umuntu twari dusanzwe tumenyereye ntabwo atigeze aduha nyine. Madede! Madede! Mubwira aze. Hatu! Iri. Hatungi, ngwino hano. Oui, mon chef. Madederi ari? Madederi yagiye, ntawe uhari. Ngo bake. Ntawe uhari. Hamagara Madederi. aze kuri telefone. Agiye. Hamagara umugore wawe aze. Ntabwo mbizi ahantu agiye. Madederi se ko aba ari, ntabonaga ari gusimbuka nk'ingeragere cyangwa? Muhamagare kuri telefone aze nyine. Ariko ubundi cyajya mwongorera, buriya ntabwo yari yabimubwiye ko ngo amuhishire. Cyangwa nibyo Oya. yari Ntabwo arakubwiye. njye yambwiraga ngo muhishire. Yambwiraga ati aba bantu ni inshuti Inshuti zanjye, nibakenera icyo kunywa ubahe, turavugana nyuma. Ni nabo borose. Nibakenera icyo kurya, turavugana nyuma. Batibuze kubaherekeza, turavugana nyuma. Mbese ubu ngubu Okay, agiye so- agiye hamagara umugore wawe aze. Muhamagare kuri phone. Ndebera yuko yaba ari hafi aho ngaho. Inde? Madederi nyine. Ese ko nawe bari kuvanga umugore wawe? Si umugore we, si umudederi, si umugore wawe. Reka, reka. Reka. Umugore wanjye yitwa Mama Saba w'ikidumbari w'igikara gutya. Niwe se? Ndetse na nayicanga, ntabwo ari muri chéri chouchou. Nawe urimo uvuga ko uri umugabo we. Nyine we yaje yinjira, ahita ambwira ati ibyo bari abantu bakubwira ubyemere, nibakubaza ko uri umugabo wanjye ubyemere, ati ibindi turavugana nyuma. Ariko n'izina ry'Imana ngiye mbazaniye na attestation de mariage, njyewe nasezeranye na Mama Sava, tubyarana Sava, tubyarana Ntabwo na Vrema. yagusaba serivisi nk'iyo ngo uyimwemerere mutaziranye. Muzane cyangwa. Muzirana ko turazi. Wabona yaramuhaye 1 miliyoni Oya. agasigarana iyindi. Yemwe, Oya. ko cisha make. Cisha make. Kumenya nabyo turaziranye pe. Yes, muhamagare Ni rero. umukobwa w'iyi karitsiye, sinari nzi ko hari ayandi manyanga afite. Ese ni ikihe cyatuma? Ariko yinjiye ahita ambwira ati abantu bagiye kuza hano ubakire nk'abantu tuziranyeho njyewe nawe. Oya. Nimvuga ko uri umugabo wanjye. Ushaka kuvuga ko Amadederi aducitse nanone nyuma y'amezi 2 tumushaka? Mbese tumutwara. mwamushakaga? Yibye se, yabibye Madederi. Muje mukurikiye se muvuye? Ko nyuma y'icyumweru ayaduha. Mwagize? Turamushaka turamubura. Mwaramuguriye? Turamuhamagara turamubura, mu kanya aratubonye arirukanka, tuza tumukurikiye. Rero Yinjira ahangaha. inshuti zanjye- Ni ukuvuga ngo ushaka kuvuga ko yinjiye ahangaha akakubwira ati gira nkaho uri umugabo wanjye, nawe urabyemera? Ni izina Ariko rye. rwose njye ndumva ibyo bintu byaba ntibigutere n'ubwoba. Niba baramukopye, ngo niba ari ukumukopa, niba ari ukumuguriza, ngo bakaba bamwirukankanye ngo akabacikira ahangaha, babacikiye ahangaha se? Twebwe dufite ikiraro twamuhishemo, dufite ikibuti twamusesetsemo, yabacitse nyine. Urarinda ubivuga. Uyu Ntabwo mukozi yicaye ahangaha, wawe- ntabwo ari umutorokesheje. Uyu mukozi wawe sidushaka ko yinjira mu bintu byacu, mubwira agende dusigare Si wowe tuvugana. umutorokesheje. Ni wowe wemeye ko uradukorera. Uramubwiye ngo genda, ibintu byose urabyemera. Ni wowe wabyemeye, ni wowe Ariko dufitanye ibintu ikibazo. byose ndabyemera ku Wowe cyayi. nta Ntabwo ubyekirije Se ahangaha. nshobora kwemera miliyoni Nta ebyiri. bitekerezo. Ntabwo ushobora Ntabwo kubyemera. nshobora kwemera. Ntabwo abyemera. Ari we. Ubyikirije ahangaha. Uva mbwire. Egerayo. Wemeye amafaranga. Wemeye amafaranga. Genda kubwiye ngo Wemeye amafaranga. Uraduhereza bya iki se kuko? Wemeye amafaranga. Iyo byajemo Genda amafaranga kubwiza ukuri. Noneho ngiye reka nkubwire ko niba umuntu mwaramugurije, wenda reka abe n'umugore wanjye, iyo mugurije umugore wanjye ngewe nk'umugabo ntasinye, mwumva mufite ubwenge? Ni wowe ubyemereye ahangaha. Uretse- Uretse nakubonye uri umuntu uri civilisé, reka tuvugane nk'abantu bari We civilisé. n'uwo wari uri. Reka tuvugane nk'abantu bari civilisé, sibyo? Ugurije umugore Uremera w'umugabo. yuko Modederi aducitse kubera wowe cyangwa Ntabwo umubyeyi? njyewe abacitse kubera njye, ko njye ntabwo nigeze mubwira nti toroka. Ikintu Aho oya, icyo ukoze- nemera, reba icyo nemera. Ndemera yuko ahubwo mufashije mu kubeshya abantu agato. Ehe, uramufashije, ehe, icyo ngicyo none. Dupropose igisubizo. Njye igisubizo ngiye Miliyoni kubaha. 2 urazizi ukuntu ari nyinshi. Oya, njye igisubizo ngiye kubaha. Bose nigendere cyangwa Oya, guma aha ubyumve, Njyewe- uzatange n'ubuhamya. Namutsindagira njyewe. Nibamfunga. Kuko kugira ngo Oya, gutsindagira ntibivemo. Amafaranga ntabwo Umva, ko musetsa. Ako gasaza utabona uruhara kazi Muduhe karatakwica. amafaranga yacu. Atanyicira ngaho sivide muri kano gatwe kameze Erega natwe Ntabwo Turi turi kuva aha ngaha batayaduhaye. Umva rero ukuntu ibintu bimeze. Njyewe ikintu wenda nkozeho amakosa ni ukwizera umuntu ntazi ikiri inyuma. Arambwira ati: "Njyewe abantu baje hano, emera yuko uri umugabo wanjye, ibyo bakubwira byose ubyemere, undwaneho." Ntazi ko afite ikibazo. Iryo ni ikosa, ndaryemera. Ariko mbabwije ukuri, izina ry'Imana ishobora byose, Data wa twese uri mu ijuru, na Bikira Mariya nyina wa Yezu, urumva, njye mfite umugore yitwa Mama Savani n'ikidumbari, nta nubwo ari inzobe. Njye mfite na attestation de mariage, ntabwo ari ukuvuga ngo njye nagize. Noneho reka icyo mbemereye, sindaha Madederi wabo ndahazi, aho acumbika n'abagendana nabo ngize nte, ndabazi. Njye nimunjyane mu buyobozi, njye kwisobanura. None nimushaka ngiye no kumukurikira, turamukurikirana. Shyiramo inkweto, shyiramo inkweto tugende. Nzanira Shyiramo inkweto. inkweto tugende. Nzanira inkweto zidafunze. Urumva nawe- Hari igihe narara muri burigade hatumva. Nzanira inkweto zidafunze. Byemewe, byemewe. Ndabihakana se kandi yinjiye? Kandi abigizemo uruhare nyine. Erega tu n'inyamaswa itorotse igana iwawe ntabwo uyitanga ngo bayice, siko bimeze? Niko Ntabwo bimeze. inyamaswa iyo itorokeye iwawe uyitanga ngo bagire bate, Ubwo nyine bayice. ugiye mu kibazo, ufashije Reka ariko umuntu mbwire wizeye n'uriya ngenda mwizeye, ariko ntabwo narinze amakosa bafitiye. Mwese mbizire. Oya, ndabyumva. Byaraje. Ndumva, ariko Ibyo nyine ni urumva. ubwesikoro nyine, ni ubwesikoro yabashyizeho, nanjye abushyizeho. Ariko ikigaragara ni uko udakwiriye kwemera gufasha umuntu utaramenya ikibazo cye, kuko icyo kibazo kiba kirimo ibindi byago. None se wenda ko ari amafaranga mwamugurije, nanjye akaza akantekaho imitwe, ko icyo ari ikibazo cyo kugurizanya, ni ikibazo économique na Ahubwo se sociale. aba yishe Ikibazo Aba yishe nk'umuntu Nshinjabyaha. akajya kubaza. Nzanira inkweto, nzanizo. Aba yishe nk'umuntu akajya kubaza ati: "Warabikoze?" Ukajya uvuga uti: "Narabikoze," wemera ibyo utazi. Nshinjabyaha. Ewa, nambara inkweto Ibiri nyine. Ubwo ikibazo nayimaramo bakigezemo, mbere. tujya kumushaka kabisa. Tugende kabisa ato. Turagenda. Kurikirana ibintu Nta no bya hano gukaraba. Byose nubona nagarutse, uzaze kuvuga uko byagenze, sibyo? Urigemura ariko. Yigemura nyine, ese hari amakosa ndimo? Ariko mfukasiyo Ntabwo baguha. uzabya- Reka nigemure. Nose ngewe ndwane mbizi ko ndi mu makosa? Tugende nyine. Ndababonye mwese, Rwanda muri abahano. Papa Sava, shinyika wagira ngo ugiye kwa so cyangwa kwa nyoko. Urigemura wowe, hari komfukasiyo baguhaye. Sawa, ibyo birakure. Mama Sava afite imico myinshi, azakugemurira. Mama Sava.